turabashimiye kandi tubahaye ikaze abakurikiza speed ngene make speed uyu munsi mu kiganiro cya Wazo electronic learning cyangwa Wazo e-learning tugiye kwiga isomo y'ukuntu wafungura company ubyikoreye ubwawe online. Icyo bisaba rero nta kindi ni ukuba ufite machine computer ifite internet connection ubundi ukaba byikorera. Dushobora gutangira rero tukareba uburyo wafungura company mu gihe gito cyane rwose byikoreye. Ufungura browser bitewe niyo ushaka gukoresha, ngiye nkoresha Chrome, hanyuma ukajya handika kwa website ugashyiramo rdb.rwa, ubwo ni rdb.rwa. Urabona ugeze ku rubuga rwa RDB, harimo serivisi nyinshi. Twebwe dushaka iri hano kuri e-service, ko turashaka electronic service. Uyiklikaho rero ukabona serivisi nyinshi tubona online. Twebwe yacu dushaka ni business registration, cyangwa se kwandikisha business. Iyo ukanzeho ikuzana hano, haniho binjirira kuri iyi login. Ariko iyo udafite account muri RDB urayifungura unyuze hano, hanyuma ukuzuza email yawe, email ukoresha na password uzajya ukoresha, cyangwa se ijambo ry'ibanga uzajya ukoresha. Warangiza ugahitamo icyangombwa ukoresha, ni national ID cyangwa se passport bitewe n'icyangombwa ukoresha, ukandikamo ubundi ugaklika kuri go. Iyo ukritseho imyirondoro yawe yose ihita yizanamo nk'uko mubibona, ukongeraho telefone yawe, ukongeramo n'izi nimero, izi nimero baba baguhaye zibanga, hanyuma ugakora submit icyo gihe uba ufunguye account. Hanyuma rero kubera twe tuyifite, ubwo hano washyiramo email na password, ubundi ugaklika hano kuri go, ubwo uba winjiye muri konti yawe. Bavuga ngo niba ufite TIN ya Rwanda Revenue Authority, ntabwo uri bukeneye gufungura company nk'umuntu mushya, ubwo nibyo ukoresha. Twe turayifungura rero nk'aho ari nshyashya, ubu ni ubwoko bwa company domestic, ni company yo mu gihugu imbere, entreprise se yo hanze, cyangwa se turahitamo domestic iyo mu gihugu, hanyuma hano ugahitamo niba ari private cyangwa public. Hanyuma iyo ari umuntu ku giti cye ubwo ni private, ugahitamo ubwoko bwa company, niba se ari limited by share, niba ari unlimited biterwa na company ushaka gufungura. Hano ugahitamo bigendeye ku mwanya, se uri managing director cyangwa uri chairman. Hano uhitamo umwanya, warangiza ukajya kuri continue cyangwa se komeza. Hano bakakubaza se izina rya company hari ryo wabitse cyangwa ryo wateganyije. Niba naryo hano bitangwa bati ugomba gushaka izina rihuye n'igikorwa. Hano uhita wandikamo izina company title, example company, ubwo ushyiramo izina rya company ushaka kuyita. Hanyuma ujibona bavuga company limited ltd cyangwa se company, ziriya abbreviations zikurikira izina uhitamo. Hano niho ubikorera, hanyuma ugasavinga ukanakomeza. Bagahita bakubaza ese ifite article of association, iyi ngiyi ni inama ishinga company. Ubwiha bijya kuri yes, ukaba washyiramo ariko ushyizemo no, urakomeza. Hano ni address ya company, uhitamo igihugu, ugahitamo akarere, ugahitamo bitewe n'aho company izakorera, ugakomeza. Ubwo hano tuba tugeze noneho ku kintu cy'ingenzi cyane, icyo bita ibikorwa company izakora, aricyo bita business sector na business line. Hano rero uhitamo ese business iri mu buhinzi, iri mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro se, iri mu bucuruzi, biterwa n'igikorwa business yawe ushaka kizakora. Business sector ibifite izindi nuza nyinshi, izindi line nyinshi, hanyuma ugahitamo. Iyo uhisemo ukajya kuri add, ihitiza hano kuri selected business lines. Izi selected business lines nizo uba wahisemo ko company yawe izakora, hanyuma ukajya muri sectors zitandukanye, kuko
business ikora ibikorwa bitandukanye sector wenda ushaka kuyishyiramo wibeshye ukayikoramo cyangwa se ukayongeramo ibyo ngibyo bishoboka cyane warangiza ukaza ku gikorwa cy'ingenzi ushaka ko company yawe izakora hanyuma ukagihitamo bakakubaze se urashaka VAT certificate ibishaka ubwo urabisobanura n'ibitashaka no ugakomeza hanyuma tukaza tukajya kuri hano tuba tugiye ku kijyanye na capital cyangwa se imigabane hano nashyizeho urugero ko company itangiranye imigabane ya miliyoni hano ku migabane rero ushyiramo agaciro imigabane yawe ufite navuze ko ufite miliyoni hanyuma ugashyiramo umubare w'imigabane ndetse n'umugabane umwe uragura ngahe kandi biba bigomba kungana hanyuma hano hashyira amazina ya ba nyiri imigabane ya hano kuri add hanyuma ukabasha kongeraho umuntu kongeraho rero ufitamo icyangombwa ukoresha ugashyiramo nimero y'irangamuntu ye imyirondoro ye ihita yizana telefone ukanextinga urabona ko yahageze yajeho hanyuma iyo ushaka kongeraho abandi nyine ugenda ubongeraho gutyo gutyo warangiza ugasavinga ukanextinga barakwereka yuko imigabane ye ni ijana y'aka gaciro nk'uko twabishyizemo cya gihe mbere hano hari liste y'abanyamigabane ubwo yari benshi ugenda ubashyiraho hano barakwereka abayobozi ba company ya scrolling ukuzuzamo kubaza se company yawe ifite abakozi niba ari yego mwabashyizeho ryari hano ushyiramo igihe wabashyiriyeho ndetse n'umubare wabo niba bahari ugakomeza twe ntabo urashyiraho oya ukomeze hano iyo hari izindi document ushaka gushyiraho ugenda uzatacingaho iyo uvuye kuri stage rero uburangije bahita bakwereka uburyo company yameze iyi ni izina ryayo kategori yayo domestic se regi yayo regi namba cyangwa se nimero yayo ni iriya aya ni amakuru yose twagiye dushyiramo ibi ni bya bikorwa twavugaga izakora twashyizemo handi muri activity iyi ni imigabane hanyuma ibi byose iyo birangije ujya hano kuri submit ugaklikaho ubwo ngubwo application iba yakiriwe ukaba ubashije gufungura company mu minota mike cyane kandi ubyikoreye murakoze cyane kandi tubabare cyangwa gukomeza gukurikirana n'andi masomo turimo kubategurira kuri Wazo e-learning.